Baze bakomeze batambuke, hari ibyicaro byiza byateguriwe abashyitsi beza baje batugendereye. Mukomeze mu muryango mugari. Nk'uko nabibamenyesheje, twagira ubuntu mu muryango mugari. Twagize isibo y'abeza baje batugana bavunyisha, baturutse mu mpugu zitandukanye. Barakaza neza mu Rwanda rwa Gihanga, barakaza neza ku gicumbi cy'umuco. Badusanze mu gitaramo cyiza cyo gushima Imana. Mubyeyi mwiza, mu muryango mugari dusanzwe tugira ibitaramo tugashima Imana. Iyo umwaka ugiye kurangira, dufata iminsi tukiyiriza, tugasenga, tugashima Imana Rugira byose. Twagera mu kwezi kwa mwezi Ramazan, tugafata iminsi 30 y'igisibo, tukibuka ibyiza Imana yadukoreye, tugashima Imana yo ikomeje kuturinda. Ibyo bitaramo byinshi twagiye tugira, nta gitaramo na kimwe twigeze twinjiramo tutarabanza kwiyambaza Imana Rugira byose. Ndavuga Rwugamo rw'Umugamo Wera wa Israheli, Isambu itarumba, giti cy'inganzamarumbu, Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Muryango mugari, nk'uko nabitojwe, imfura mu rugo, nkaba abeza mu bahari iwacu, ni mu nkundire muri iki gitaramo cyiza twese tujye juru, tubanze dusenge Imana Rugira byose, tubanze dushime Imana yo yatuzaniye n'abashyitsi. Ni mu nkundire twese hamwe, uwo bitabangamiye, abambaye ingofero zitari z'amadini bazururutse, maze Imana tuye icyubahiro. Murakoze cyane, ndabashimiye. Twongeye kugushima, Data wa twese, twongeye kugushima, Mana mu gihugu cyo mu ijuru, twongeye kugushima, Wera wa Isiraheli, Samba itarumba, giti cy'inganzamarumbu. Twongeye gushima ineza yawe nyagora ku ngoma, twongeye gushima ubwiza bwawe, Data wa twese. Wabanye natwe mu gicuku cyiza cy'umuniho, ugeze mu gitondo cyiza utugirira neza, nyagora ku ngoma, utambikisha umuseke mwiza, turibambura birakunda, turagenda birakunda, turatekereza birakunda, turavuga bigakunda. Umwami Imana, dushimye ineza yawe watugiriye. Gitare cy'amahanga, tugeze ku gicamunsi nk'iki cyiza cyahawe umugisha n'Uwera wa Isiraheli, ndavuga Imana mu gihugu cyo mu ijuru. Habwa icyubahiro, Data mwiza. Witeka Mwami Imana, mu muryango mugari twagize abashyitsi beza baje batugendereye, washimye ko bashyika amahoro. Icyubahiro n'icyayi, tubiguhereye icyubahiro, Data mwiza. Gitare cy'amahanga, nyagoro ku ngoma, ururukira kubana natwe muri iki gitaramo cyiza, ururukire kuturinda icyaduhungabanya. Uwiteka Mwami Imana, reka imbaraga zawe zikore, naba ari kubw'imbaraga zacu, ahubwo bibe ari ku bushake bwawe. Twarakubonye utaha ubukwe bw'i Kana i Galileya, nyemerera tugutumire muri ubu bukwe bwiza. Naba ari ukugutumira gusa, ahubwo tunagutumira ubashe kuyobora iki gitaramo cyiza. Nituza kugera ku musozo tujya mu mwuka w'ubuzima, turashima izina ryawe, Data mwiza. Ndabikuragije byose, mbishyize mu buntu bwawe, bive mu buntu bw'abantu, ahubwo bijye mu buntu bwawe. Twongeye gushima kuri Imana ubikoze, uvuga ati: "Ndabemereye, ndabashimiye ko munyiragije." Gitare cy'amahanga, reka uhabwe icyubahiro. Ndatuje, ariko ntutuze gukora imirimo yawe myiza. Nituza kugera ku musozo tujye mu mwuka w'ubuzima, turashima izina ryawe. Mu inuma y'Imana Muhammad wa sallallahu wasallam aragira ati: "Ubukwe bwiza, mugira amahoro." Murakoze. Muryango mugari, hambere aha ubwo twataramaga, ndavuga mbere y'umwaduko w'abazungu, twageraga gutya tugatarama, tukagubwa neza, tukagubwa neza, icyo gitaramo kikaba inyesha. Unkundire, mubyeyi mwiza, ubwo hazaga isibo y'abeza mu muryango mugari, ndavuga ibwami, basangaga umusangiza w'imisango mwiza, ari we MC tugiye gutaramana kuri uyu munsi, akavunyishiriza abaje bitabiriye igitaramo. Twagera ku ijuru rya Kamonyi, ndavuga kwa Yuhi Mazimaka, tugasanga mu bisigo bya Yuhi Mazimaka abashyitsi ni umugisha, imvura ni umugisha mu Rwanda, ndetse n'abashyitsi ni umugisha. Mubyeyi mwiza, twagiriwe umugisha mu muryango mugari, twakiriye isibo y'abeza. Unkundire nagutornyeho mbaha ikaze ubwo bari bari kuvunyisha ku nkingi ya Nyirakanagaza. Mbaha ikaze, barenga mu muryango, none bageze mu muryango. Mubyeyi mwiza, nyemerera ubahe ikaze, wongereye ikaze, maze dukomeze dutaramane. Ndagushimiye, reka ntege amatwi, kuko urutete rusarura amagambo ari amatwi. Imana ibahe umugisha. Umuhungu, umusore wacu Fisi, tuba twatoranyije muri uyu muryango ngo aze kuyobora ibiganiro biri buze kubera hano. Inshuti yanjye Kitatire, imvura rwose iragwa neza. Iminsi ishize twari twagize ubwoba dukeka ko. Imyaka twabibye igiye guhura n'amapfa, ariko ejo bundi rwose Imana yakoze iki. Sinjya kure y'irya data abivuze neza, ati: "Mwafura nziza mwe abanyagikari, abikambere nimuziture cyane ko agasozi kamanutse nk'akazamuka umugeni, ikigereranyo amazi amanutseho ni nacyo azamukiraho." Ni mu nkundire dufatirane amazi ataratemba ngo arenge akanogo, ahubwo twiyakirire abashyitsi beza baje batugendereye. Bashiki banjye, bakuru banjye, bazituzi nimuziture maze zikwire hose, mwakire abashyitsi beza baje batugendereye. Muterure intango mutereke indi, muraza kunkundira nimugera ku basango beza basanzwe bamenyereye ko dutaramana tugaterura intango tugatereka indi, ahubwo muhindukire murebe abashyitsi beza akana ko mu jisho, maze muzuze intango. Ibyo dusoma ni ibidasembuye, ibisembuye ntitubisoma, twabisize ku nzira y'umusaraba. Icyo nashimye umuryango mugari waturutse mu Ntara y'Amajyaruguru, bakomoje muri karitsiye ya Yaounde, mpita nibuka ko gatoya mvuye Yaounde nkakora ibirometero 7 ngana i Nyakinama, ariho niga kaminuza. Umuryango mugari naje gusanga abari abavandimwe bancumbikira umunsi ku munsi iyo ndi muri kaminuza ya IPRC Musanze. Kandi nibyo koko, nitegereje Karisimbi, ndeba mu Kinigi, ndeba muri Vunga, ndeba mu Muko n'ahandi henshi hagiye hatandukanye, nshima Imana. Icyo nshimye Imana ni uko ndi kumwe n'umuryango, yaba mu majyaruguru, yaba i Kigali mu Rwanda rwa Gasabo. Ariko hari amakuru njya ngira, wegeye gato muri Vunga cyangwa mu Kinkwari, ashobora kuba ariyo isoko rimwe rihuza uturere twinshi. Nibyo ra? Aha ni Vunga cyangwa ni Kinkwari? Kinkwari. Andi makuru njya nahurayo ni uko beza ibirayi byiza mu Kinigi, kandi nibyo koko umuryango waje wikwije. Nakomeje kubona bahingutse ku bikingi by'amarembo, mbona baje inkokora zireba imbere n'izarebaga inyuma, kuko bari bikoreye impamba yewe n'ubuki bwa mipfukire. Buriya byange bikunde baturutse Musanze, baramanuka, bageze mu Kamira, muranyihanganira gatoya, bageze mu Kivuruga barakomeza, ubwo bari bakiri muri Gakenke, bagera kwa Nyirangarama, barakomeza binjira no muri Rulindo n'aha i Kigali. Twashimye umuryango ko waje wikwije, Imana ibaha umugisha. Aho abahemutse ariho bagiye kwisha, kuko ab'imbere bo twagerageje kureba dusanga ab'imbere ari imfura gusa. Ariko hariya ntari kubona, nagira ngo fisi ndebera hariya inyuma. Yego mubyeyi mwiza, iteka intebe y'imbere. Uretse kumbeshya, ubwo wabanyujije urabazi? Ndabona hari abasore b'ibikwerere, hari ababyeyi b'amajigija, nkabona imfura, nkabona umuryango wombi. Nakomeze kwitegereza mu nguni zose, mbona bose ni imfura, bose ni imfura. Mubyeyi mwiza, reka da, uyu we nabonye hari ikimenyetso afite gikomeye, ndaza kuba ngaruka mu nyuma. Ni wowe Harire? Reka da. Ni wowe? Reka da. Ni uyu nguyu? Reka da. Noneho nkundira umukwe abasumbye intambwe 2, atera intambwe 2 yegera imbere. Imana iguha umugisha. Nimunyemerere duhuze ibiganza tumushimire cyane. Muryango mugari, ni uyu musore mwaje gusabira. Ni akare kose se mwatururizaga iki? Iyo mubitubwira hakiri kare ntituba twagiye muri ibi biganiro byose. Imana imuhe umugisha. Tambuka ujye kuramukanya n'umuryango, maze n'abakugaragiye na best man akomeza kube hafi, ugende uramukanye n'umuryango. Imana ibahe umugisha. Icyo data arashima, ndashima icyo ngicyo. Imana ibahe umugisha. Ntakagende wenyine, mutere intambwe, mutere intambwe, mugende muramukanye n'umuryango, musuhuze ababyeyi. Nshimiye mukabaha amashyi y'amashimo. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibahe umugisha. Baravuze ati: "Na kariya mukabahe bakarenza ku inshyushyu, nibigera mu nda bikivangura, arabisohoka." Dore ko byose bisohoka binanyurira hamwe. Bambi mwafura nziza mwe. Muryango mugari, mushiki wanjye yameniye urugoyi, arambwira ati: "Ntabwo nabura gushimira umubyeyi wanyibarutse, ndavuga mama wambyaye akandera akangaragaza mu ruhame, mu ruhanga rw'abagabo." Munyemerere ufite impano y'amashimwe, ndavuga ikamba ry'uburere bwiza bw'ababyeyi. Ayitambukane. Duhamagare umubyeyi mama yegera imbere, umubyeyi watubyaye, umubyeyi watwibarutse, akadutoza uburere, ubupfura n'ikinyabupfura. Tumushimire imbere y'imbaga. Ariko nawe yambwiye ati: "Ushimire umukobwa wanjye mwiza." Hari abakobwa baca mu cyafi bagahingukira do bandi bakaba bagiye. Unyemerere atameze nk'abo bakobwa, nabo mumushimire cyane. Mubyeyi mwiza, tambukira kwishimirwa mu muryango. Kandi nibyo koko, ati muri imfura. Mbona uyu munsi nabashimira, mumesheje icyubahiro imbere y'imiryango ndetse n'imbere y'Imana. Imana bugiye butandukanye, twaguha amamodoka, twaguha amazu, twaguha buri kimwe. Uzagire urugo rushimwa n'abantu, rwubakiye ku Uwiteka. Uzagire urugo rutahwa n'abantu, uzagire urubyaro rwiza, ariko urubyaro rukubaha.